Karibu sana Mheshimiwa Rais. Nakushukuru sana Mheshimiwa Dr. William Samoei Ruto, Rais wa Jamhuri ya Kenya, waheshimiwa mawaziri kutoka Tanzania. Urakoze cyane. Nyakubahwa Perezida wa Repubulika ya Kenya William Ruto, abaminisitiri bacu baturutse Tanzania ndetse na Kenya, banyamakuru, banyarwandakazi, banyarwanda, banyatanzania n'abanyakenya, banyacyubahiro mwese, mbanje kubashimira kuba mwitabiriye iki kiganiro. Muri by'umwihariko ndashimira cyane nyakubahwa Perezida wa Kenya mugenzi wanjye kuba yemeye ubutumire bwacu akaza kudusura mu ruzinduko rw'akazi rwa leta. Nk'uko mubizi, ejo hashize twakira undi mushyitsi wacu ndetse n'umuturanyi, nyakubahwa Perezida Paul Kagame. Uyu munsi nabwo twongeye kwakira undi muturanyi we wa hafi kandi inshuti yacu cyane, nyakubahwa Perezida Ruto. Nubwo Perezida wa Kenya asanzwe aza muri Tanzania mu bihe bitandukanye, uyu munsi yaje mu ruzinduko rwihariye rwa leta kandi turamushimira cyane. Muri uru ruzinduko tumaze kugirana ibiganiro by'ingenzi by'ibanze ku iterambere ry'ibihugu byacu, tunaganira ku bibazo bya politike, umutekano n'ubwirinzi. Twibanze cyane ubukungu kuko muri iki gihe isi ishingira cyane ku bufatanye mu bukungu hagati y'ibihugu. Twemeranyije guteza imbere ubucuruzi n'ishoramari kandi twafashe icyemezo cyo gukuraho inzitizi zose zitari imisoro zibangamira ubucuruzi hagati y'ibihugu byacu bitarenze ukwezi kwa Gicurasi. Twashyizeho kandi amatsinda ahoraho azajya akurikirana ibibazo by'ubucuruzi kugira ngo hatagira inzitizi nshya zivuka. Mu rwego rw'ingufu twasinye amasezerano yo gukomeza guhuza amashanyarazi hagati y'ibihugu byacu. Hari umurongo umwe warangiye, undi nawo tugiye kuwubaka. Twanasinye kandi amasezerano yo kubaka umuyoboro wa gazi uzava Dar es Salaam ujya Mombasa muri Kenya. Ku bijyanye n'ubwikorezi n'ibikorwa remezo, twasinye amasezerano yo kubaka gari ya moshi izava mu cyambu cya Tanga igera Kilimanjaro ikomeza Itaveta muri Kenya. Hari indi gahunda yo kuyihuza na CGR yo muri Singida. Tugateganya kandi guteza imbere ubwikorezi bwo mu mazi cyane cyane mu kiyaga cya Victoria. Mu by'umutekano twaganiriye ku bibazo byiyongera birimo iterabwoba, ibiyobyabwenge n'abinjira mu bihugu mu buryo binyuranyije n'amategeko. Twemeranyije kongera imbaraga mu kurinda imipaka no gufatanya mu guhashya abagizi ba nabi. Mu rwego rw'ubuhinzi, Tanzania ifite umusaruro uhagije w'ibigori. Twasabye abacuruzi bo muri Kenya kubigura kandi turatekereza no gushyiraho ubucuruzi hagati ya leta zacu. Ku bijyanye n'ikoranabuhanga, twaganiriye ku guteza imbere urubyiruko rwacu mu bijyanye na ICT. Turifuza kubaka urubuga ruhuriweho dushya kugira ngo urubyiruko rwacu rubone amahirwe menshi kandi rukoreshe neza imbuga nkoranyambaga. Mu gusoza, ndashimira nyakubahwa Perezida wa Kenya kuri ruzinduko. Nk'uru ruzinduko rufungura amahirwe menshi mu bucuruzi, ishoramari no mu mubano mwiza hagati y'ibihugu byacu. Dufite icyizere ko impuguke zacu zizakomeza gukurikirana ibyo twemeranyije kugira ngo bitange umusaruro ugaragara ku baturage. Murakoze cyane nyakubahwa Perezida, murakaza neza. Kule Singida. Kwa hiyo nayo tutakwenda kuifanyia kazi. Lakini vile vile kuunganisha usafiri ndani ya maji katika maziwa yetu na hasa ziwa Victoria ambalo linaunganisha biashara Kenya na Tanzania lakini pia Uganda. Kwenye sekta ya ulinzi tumezungumza nako na kuna mambo tumekubaliana. Kuna mambo mengi sasa hivi yana crop up, mambo ya ugaidi, kupambana na madawa ya kulevya, uhamiaji haramu. Kwa tumezungumza kufanya vizuri kwenye mipaka yetu, kuongeza ulinzi watu wa uhamiaji, kuongeza umakini kwenye mipaka yetu ili watu waovu wasiwe wanavuka kufanya uovu upande wowote ule kati ya nchi zetu mbili. Tumezungumza sekta ya anga, tunafanya vizuri, tumepongezana na tumesema tuongeze huduma upande wa sekta ya anga. Lakini kwa upande wa kilimo na biashara ya mazao, tuliwaambia ndugu zetu Kenya
Tanzania ni wakulima wazuri, tuna akiba ya kutosha ya mahindi, na tutakapovuna mavuno haya akiba itaongezeka zaidi. Kwa hiyo tumeomba wafanyabiashara Kenya waje wanunue kutoka kwa wakala wa taifa wa chakula, waje kununua mahindi ili waende kufanya biashara. Lakini pia ikiwezekana tuwe na mpango wa serikali kwa serikali kuuziana ili nchi zetu zinufaike. Upande mwingine tumezungumzia, na sisi Tanzania tumependekeza kushirikiana kwenye mambo ya tehama. Watu wa Kenya sio mnasema nini ICT, Kiswahili tehama Tanzania ni ICT, innovation kwa vijana wetu ambao wako very much talented na twaganiriye guteza imbere urubyiruko rwacu mu bijyanye na ICT Kiswahili. Turifuza kubaka urubuga ruriho gudushya kugira ngo urubyiruko rwacu rubone amahirwe menshi kandi rukoreshe neza imbuga nkoranyambaga. Mu gusoza ndongera gushimira nyakubahwa Perezida wa Kenya kubw'uruzinduko ko nk'urufungura amahirwe menshi mu bucuruzi, ishoramari no mu mubano mwiza hagati y'ibihugu byacu. Dufite icyizere ko impuguke zacu zakomeza gukurikirana ibyo twemeranyije kugira ngo bitange umusaruro ugaragara ku baturage bacu. Reka nongere ngushimire nyakubahwa Perezida kandi nkwaye ikaze. Tutakwenda kuyafanyia kazi mambo yote tuliyozungumza ili kufungua baraka zaidi, biashara zaidi, uwekezaji zaidi, lakini uelewano zaidi kati ya nchi zetu. Sasa tulipokuwa tunaongea ndani kule, nilimbana Ruto, kaambia umekwenda kutangaza refinery Tanga, mbona mimi sijui? Hasa atasema mwenyewe pale kwa nini katangaza. Mheshimiwa Rais, karibu sana. Your Excellency, Samia Suluhu Hassan, President of the United Republic of Tanzania, Honorable Ministers, Cabinet Secretaries, Ambassadors, High Commissioners, ladies and gentlemen, Nyakubahwa Perezida wa Repubulika ya Tanzania, Samia Suluhu Hassan, Minisitiri, abayobozi bo mu nzego za leta, abahagarariye ibihugu byabo, banyamakuru, banyarwandakazi n'abanyarwanda, banyacyubahiro mwese, banyatanzania ndetse n'abanyakenya, muraho neza. Banje gushimira byimazeyo nyakubahwa Perezida Samia Suluhu Hassan, leta ya Tanzania ndetse n'abaturage bayo kugukwakira neza cyane nje n'itsinda ryanjye kuva twagera muri uyu mujyi mwiza wa Dar es Salaam. Uru ruzinduko rugaragaza umubano ukomeye kandi urambye uri hagati y'ibihugu byacu byombi, umubano urenze politike gusa, ushingiye ku mubano mwiza hagati y'abaturage, amateka dusangiye ndetse n'icyerekezo kimwe cy'ahazaza. Nge na nyakubahwa Perezida Samia twagiranye ibiganiro byiza kandi bifunguye, twasuzumye umubano w'ibihugu byombi, tuniyemeza kurushaho kukomeza kugira ngo ugire akamaro abaturage ba Kenya ndetse na Tanzania. Tanzania ni umufatanyabikorwa ukomeye wa Kenya kandi izakomeza kubuko. Umubano wacu ushingiye ku mateka dusangiye washyizweho n'ababyeyi b'ibihugu byacu bashyize imbere Pan-Africanism, bifuza Afrika yunze ubumwe mu bya politiki, ihujwe mu bukungu kandi yigenga. Nibo bashyizeho umusingi wa East African Community nk'inzira yo guhuza akarere, nubwo habayeho ibibazo bihamye ushingiye ku iterambere rirambye n'inyungu dusangiye. Twishimiye intambwe imaze guterwa binyuze muri komisiyo ihuriweho ishinzwe ubufatanye, Joint Commission for Cooperation, imaze guteranya inshuro enye kuva muri 2009 kandi igira uruhare runini mu bucuruzi, ubuhinzi, uburezi ndetse n'izindi nzego. Dutegereje inama yayo ya gatanu izaba muri uyu mwaka.
twemeranyije ko ari ingamba ko iyi komisiyo ikora inama kenshi kuko iya nyuma yabaye 2021 kandi ibyo ntibigaragaza ubufatanye buhagije. Tugomba kongera imbaraga kugira ngo turusheho kwagura no kunoza umubano wacu mu gukomeza ubufatanye. Twasinye amasezerano 8 y'ingenzi, harimo ingufu, ubufatanye mu by'amategeko, ubuhinzi, guteza imbere gari ya moshi, serivisi za leta, kongerera ubushobozi abakozi, ubufatanye mu by'inyanja, guhuza ibipimo ndetse n'amahame. Twishimiye kandi izamuka ry'ubucuruzi hagati y'ibihugu byacu. Twageze kuri miliyoni 860 z'amadolari mu mwaka ushize wa 2025, bigaragaza amahirwe ko akomeje kwiyongera. Nabwiye mushiki wanjye Perezida Samia ndetse n'abaturage ba Tanzania ko Kenya ikeneye Tanzania nk'uko Tanzania ikeneye Kenya. Turi abantu umwe kandi bafite ahazaza hamwe. Mu bihe byashize ubucuruzi bushyigikiye n'ibihugu byombi, ariko ubu byararinganiye. Hari igihe Tanzania yohereza ibicuruzwa byinshi muri Kenya, ubundi Kenya nayo ikabarusha. Ibi bigaragaza ko umubano wacu uhinyunga impande zombi. Tugomba kubaka ibiraro byinshi aho kuba inzitizi, tugafungura amahirwe aho gufunga inzira, kugira ngo abacuruzi, abashoramari n'abaturage bacu bagere ku iterambere. Ndasubiramo, turakenyana, kandi uko tubyumva vuba niko tuzarushaho kwirinda gukereranya, kutagira umumaro, kudacogoza. Kubirebana n'ubukerarugendo, twemeje ko ari inkingi ikomeye y'iterambere, itanga akazi n'amafaranga y'amahanga. Twemeranyije kurushaho guteza imbere no kongera umubano hagati y'abaturage. Mu itsinda ryanjye harimo abayobozi b'uturere twegereye imipaka ya Taita Taveta, Kajiado na Narok, bigaragaza umubano usanzwe uri hagati y'abaturage bacu. Mu rwego rw'ingufu, twemeje ko ingufu zihagije ziherutse kandi zisukuye ari ingenzi mu guteza imbere inganda n'imibereho myiza. Dufite umushinga umaze kurangira uhuza Isinya ndetse na Namanga, utanga amashanyarazi aturuka no muri Ethiopia. Twashyize umukono ku wundi mushinga mushya uzahuza Kilgos muri Kenya n'uruhande rwa Tanzania, uzongera ubushobozi bwo gutanga ingufu ku mpande zombi. Twishimiye kandi iterambere ry'umuhanda uhuza Malindi, Kilifi ndetse na Momba, kugira ngo tubashe kubona inzira y'ubwikorezi ihuza gari ya moshi ya CGR ikageza i Burundi. Ibi bizafungura amahirwe yose y'umuryango wa Afurika y'Iburasirazuba, bigahuza Kenya, Tanzania, Burundi n'ibindi bihugu. Ku bijyanye no gushyira imipaka ku murongo wa nyawo, twishimiye intambwe imaze guterwa, aho kilometero 564 kuri 778 zimaze gushyirwaho imbibi, kandi twiyemeje kurangiza igice gisigaye mbere y'igihe ntarengwa cyashyizweho na African Union mu mwaka wa 2027. Kongeye gusuzuma ibibazo by'umutekano biri mu karere, tuniyemeza gukomeza ubufatanye kugira ngo imipaka yacu ibe ahantu n'amahoro, ituze n'amahirwe. Twemeranyije kandi kongera kubyutsa gahunda Ujirani Mwen yafashaga abayobozi ku mpande zombi gucunga neza imipaka, gukumira abanyabyaha, abaterabwoba, abacuruzi b'ibiyobyabwenge n'abacuruza abantu, no gutuma imipaka iba inzira yo kohereza ubucuruzi. Nk'ibihugu byashinze East African Community, twongeye gushimangira ubushake bwacu bwo guteza imbere ubufatanye mu karere no gukoresha neza amahirwe ari imbere yacu.
twabonye kandi ku rwego rw'ubucuruzi ku isi ruhindura akarere kacu gafite amahirwe yo kuba igicumbi cy'ishoramari n'inganda. Kugira ngo tubigereho tugomba kongera imbaraga mu bufatanye no gushyiraho imbaraga zihuriweho. Umushinga wa Refinery ya Tanga kansobanure ku biganiro twageze ku mushinga kubaka Refinery na amahirwe akomeye cyane mu bucuruzi, mu nganda ndetse no mu by'inganda za peteroli, ifumbire ndetse na plastique. Mu biganiro nagirane na Yoweri Museveni twaganiriye ku guteza imbere inganda dukoresheje umutungo kamere dufite peteroli, amabuye y'agaciro n'umusaruro w'ubuhinzi. Nukwemera kwanjye kandi n'abandi bayobozi bo mu karere tugomba gukoresha umutungo wacu mu guteza imbere inganda zo kugira ngo duhana imirimo, duteze imbere ubukungu bwacu, twubake inganda mu karere. Baturage ba Tanzania ufite amahirwe kuba ari turi kuganira ku kubaka Refinery ya Tanga n'ishoramari muri Kenya, ndetse natwe twiteguye gushyiraho amafaranga. Uganda nayo iriteguye ndetse na Paul Kagame yagaragaje ko ubushake bwo gushoramo imari, ibindi bihugu nabyo biriteguye. Twizeye ko Tanzania nayo izitabira kuko uyu mushinga uzatanga amahirwe menshi y'ubucuruzi n'inganda. Kuva Tanga kugera Mombasa ni kilometero 190 gusa. Dufite umuyoboro uva Mombasa utwara ibikomoka muri peteroli, uzakoresha umuyoboro hamwe n'undi uva muri Uganda, Tanzania, hanyuma tuyisubize mu karere kugira ngo dukore ubucuruzi bunini. Si byiza dukomeza kohereza hanze imitungo kamere tutunganyije, ibyo niko hereza imirimo n'amahirwe hanyuma tukagarura ubucuruzi bwatunaniye kugira ngo tubishyire ku giciro gihenze ndutse. Tugomba guhindura ndetse tugatunganya ndetse tukanatangira gutunganya umutungo wacu hano iwacu. Kongeye gushimira ko twiyemeje gukurikiza amategeko mpuzamahanga no gukomeza ubufatanye rwose ku isi. Gusoza ndongera gushimira mushiki wanjye Perezida Samia Suluhu Hassan uruzinduko no mu buryo mwatwakiriye neza. Ndashimira kandi abaturage ba Tanzania ku matora aherutse kuba mu buyobozi bwiza bwagaragaje ko harimo gushyiraho komisiyo isuzuma ibibazo byabaye nyuma y'amatora. Madamu Perezida, mu izina ry'Abanyafurika b'Iburasirazuba turabashimira ku buyobozi bwanyu no ku ruhande mufite mu gutuma akarere kacu kagira amahoro, ituze n'amahirwe ku baturage bose. Ufite inkunga yacu yose mu gukemura ibibazo no gukomeza guteza imbere abaturage bose mu karere. Urwego rw'abikorera rwadusabye mu buryo bweruye kwiza inzitizi zagira aho zifasha, bityo zigomba gukurwaho bitarenze uku kwezi. Ibi bizafasha Abanyafurika b'Iburasirazuba gukora ubucuruzi, gushora imari no kungurana ibicuruzwa cyangwa imbogamizi cyangwa inzitizi. Ndongera gushimira cyane nyakubahwa Perezida ku bw'ukuntu mwatwakiriye muri uyu mujyi mwiza wa Dar es Salaam, kandi ntegereje nishimwe ndetse nanishimye minsi iri imbere yo gukomeza kuganira no guhura n'abaturage beza ba Tanzania. To better manage the border so that we can keep away criminals, terrorists, drug traffickers, human trafficking cartels, and make sure that we keep the border what it should always be, to facilitate trade and business between our two countries. As founding members of the East African Community, byose ni ingenzi our unwavering commitment mu gutanga amahirwe cyane cyane ku rubyiruko rwacu, ku bacuruzi n'abashoramari, kandi turabashyigikiye byimazeyo muri uru rugendo turimo rwo gukora. Ndabivuga nshingiye ku bunararibonye kuko natwe nka Kenya twanyuze muri ibi bihe, kandi mfite icyizere ko Tanzania nayo ifite ubushobozi bwo kubinyuramo neza igasohokamo igihugu gikomeye kurushaho.
Nimeambiwa ya kwamba tangazo letu kwamba tujenge refinery pale Tanga imewakera kiasi. Lo, ningejua urwego rw'abikorera rwadusabye mu buryo bweruye ko izi nzitizi zitagira uwo zifasha, bityo zigomba gukurwaho bitarenze uku kwezi, kandi bakavuga ko ibi bizafasha abanyafurika b'Iburasirazuba gukora ubucuruzi, gushora imari no kungurana ibicuruzwa nta mbogamizi cyangwa inzitizi bibayeho. How to industrialize our region using our resources, that our oil resources, our mineral resources, our agricultural resources should be used to industrialize our region. It is my belief and that of the leaders in our region that whatever raw materials we have, be it natural resources, energy resources, should be used for the industrialization of our region so that we can create wealth here, we can create jobs here, we can expand opportunities here, we can have industries here. The good people of Tanzania, you are lucky that we are discussing how to build a refinery in Tanga. It is an investment that the government of Kenya is willing to invest. The government of Uganda is willing to invest. You have heard, I'm sure, my good brother Paul Kagame, I'm told, said yesterday they are willing to invest. And many other countries are willing to invest. I hope Tanzania is also willing to invest. You know, because this will be an opportunity for all of us to create a big ecosystem of business opportunity and industry right here in Tanga. And I say so knowing very well that from Tanga to Mombasa is only 190 kilometers, and since we already have a pipeline of refined products from Mombasa, we will then use all our assets appropriately. We will use the crude pipeline that is coming from Uganda to transport the crude, refine it in Tanga, take it to Mombasa, transport it back to our region, and do big-time business together, both as countries and as the business community. I am also looking at the opportunity for us as we discuss Tanga as a place to refine our products. We are looking at where also we are going to position the place for us to process our minerals. It is not tenable anymore for us to export raw materials. As a region, we must make it deliberate and intentional. Si byiza ko dukomeza kohereza hanze umutungo kamera tutatunganyije. Ibyo ni nko kohereza hanze imirimo n'amahirwe, hanyuma tukagarura ibicuruzwa byatunganyijwe ku giciro gihenze. Tugomba guhindura ibyo, tugatangira gutunganya umutungo hano iwacu. Ku kijyanye n'ubufatanye mpuzamahanga, twongeye gushimangira ko twiyemeje gukurikiza amategeko mpuzamahanga no gukomeza ubufatanye ku rwego rw'isi. Twemeje ko ibibazo by'isi
imihindagurikire y'ikirere, ibibazo by'ubuzima bisaba ubufatanye bw'ibihugu byombi. Duhereye no ku bufatanye bwacu nk'abanyafurika bo mu burasirazuba, and then we go struggle import finished product with the challenges in the Strait of Hormuz and all the other places. It makes absolute no sense for us to do that. Ladies and gentlemen, on the international cooperation, we reaffirm our commitment to a rules-based multilateral system and to the principle of international law. We recognize the global challenges that are with us, from climate change to health crisis, that all these require collective action and strengthen, therefore, our resolve for international cooperation, starting with us as East Africans. As I conclude, once again, I want to thank my sister, President Samia Suluhu, for the gracious invitation and for the warm reception extended to us, as I congratulate her and the people of Tanzania. Mu gusoza ndongera gushimira mushiki wanjye Perezida Samia Suluhu kubw'uruzinduko no ku buryo mwatwakiriye. Ndashimira kandi abanyatanzania ku matora aherutse kuba no ku buyobozi bwiza bwagaragajwe, harimo gushyiraho komisiyo isuzuma ibibazo byabaye nyuma y'amatora nk'ikimenyetso cy'ubuyobozi bwiza. On behalf of East Africans, we want to congratulate you for providing leadership for Madame Perezida, mu izina ry'Abanyafurika b'Iburasirazuba turashimira ku buyobozi bwanyu no ku ruhande mufite mu gutuma akarere kacu kagira amahoro, tuze n'amahirwe ku baturage bose. Mufite inkunga yose mu gukemura ibibazo no gukomeza guteza imbere akarere kacu. Ibyo byose ni ingenzi cyane mu gutanga amahirwe cyane cyane ku rubyiruko rwacu, ubucuruzi n'abashoramari bacu. Kandi turabashyigikiye byimazeyo muri uru rugendo turimo rwo gukora. I can tell you from a position of knowledge that we've been through this as Kenya. And I am very confident that Tanzania has what it takes to also go through this and emerge stronger and firmer as a country. Ndongera gushimira cyane nyakubahwa Perezida kubw'ukuntu mwatwakiriye muri uyu mujyi mwiza wa Tanzania, Dar es Salaam. Yewe nabo twazanye, kandi nizeye ko ibyo twaganiriye hagati y'ibihugu byombi tuzagira umuhate wo kubishyira mu bikorwa. Kandi ntegereje nishimye, kandi nishimiye ko iminsi iri imbere Madamu Perezida nawe hazaza tugakomeza kuganira, ndetse ndizera ko bizanakomeza guhura hagati yacu nk'abaperezida ndetse n'abaturage beza ba Tanzania. Engage with the great people of Tanzania. Thank you very much.